koko nabonye ngo wateruraga inkoro z'abantu amasafuriya ese koko niko byari bimeze cyane rwose nateruye inkono y'igitoki ku mugabo witwa Eliezer hari ya Nyarutarama niho bari batuye yego bari batetse safuriya y'igitoki kirimo inyama zo munda hari kwa gatandatu bari abadivaniste umunsi wa karindwi yego rero abadivaniste rero umunsi wa karindwi bajya ku mugoroba bavuye mu isabato yego barangije ubwo rero ibyo bari batetse urabizi ko I Kigali benshi bateka ku mbarasa bari babiteretse ku mbarasa ariko numva birampumuriye nari mvuye ku murumogi rwitwa Sangirene ku muntu witwa Mani Kaboko urumogi rwitwa Sangirene ngwaba ku Israel TV mutwitegezaho muri kwisi yose twongeye kwasuza mu izina rya Yesu uyu ni Pastor Claude Niyonzima ugarutse nka kwa kundi tugira gutya tukabashakira abatumirwa binyuze ku muyobozi mukuru wa Israel TV Dr. Pastor Kanyarugega Silas ubarizwa muri United States muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika turagusuhuje muzehe wacu hamwe na madamu Venancia Kanya Pastor Venancia Kanyabigega dusuhuza bari muri Ohio bari muri Texas mwese turabasuhuje mu izina rya Yesu dusuhuza bari muri Arizona California New York Washington Idaho abari mu Burayi muri Europe muri Europe no kuvuga ngo ni ibihugu bitandukanye bihuriye muri ibyo bice umugabane wa Asia umugabane wa Afrika umugabane wa East Africa isi yose muri rusange turabasuhuje mu izina rya Yesu rero ndi kumwe n'abatumirwa iburyo bwanje hari Bishop Mutaganda Emabure ndabasuhuje mu izina rya Yesu ibumoso bwanje hari Reverend Sibomungo Alphonse ndabasuhuje amahoro y'Imana n'abane namwe murabona ntabwo twibagiwe icyo bita agenda icyo bita agenda 30% y'abadamu ku bagabo turi kumwe na evangeliste nanjye amahoro y'Imana n'abane namwe Josiane nde gikundiro nzakwita kuze ariko banzi kuri evangeliste Josiane ariko papa kuki yavuze ngo azakwita kuze uri gikunde aho uryo zina ni ryiza no kuri kw'Imana gikunde nuko uko uruwo gukundwa shuti rero hari ibintu byinshi abantu bajya bibaza nabonye muri za commentaire bamwe bajya bibaza batariko twumva abantu bavuga ngo abakozi b'Imana umukozi w'Imana n'umuntu meze ute ikindi abandi baragira bati amavuta agaciro k'amavuta ni iki none tugiye mu kiganiro gifite umutwe ugira uti agaciro k'amavuta y'umukozi w'Imana duhere kuri dusabe Reverend adushyira imbere y'Imana hanyuma twinjiye mu kiganiro nyirizina ndagushimiye mwami Imana yacu ko watwemereye ko tugera kuri iyi kamera dutambutsa mwami Imana ibiganiro bitandukanye turi kumwe n'abakozi bawe batandukanye reka ubwami bwawe buze ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko biba mu ijuru kandi umugambi wawe mwiza reka ugaragare kuri buri muntu wese ugiye kumva iki kiganiro kigiraho kimukura kigire naho kimugeza kimwubake kandi kimukomeze urakoze mwami Imana yuko ugiye kubana natwe mwuka wawe wera akaba ari uyobora ibi biganiro izina rye kugira ngo rirusheho guhabwa icyubahiro ni mu izina rya Kristo Yesu amen murakoze cyane Reverend Sibomungu Sibomungu Alphonse Reverend abantu baribaza bati ni gute umuntu aba umukozi w'Imana umuntu akibaza ngo ni gute umuntu aba umukozi w'Imana nanjye ndakubajije ni gute umuntu yaba umukozi w'Imana yitwa umukozi w'Imana murakoze cyane Imana iguhe umugisha Reverend kwitwa umukozi w'Imana bigira aho biva ntabwo bipfa kusa ngo umuntu ngo ni umukozi w'Imana nk'uko umuntu yitwa umukozi wa leta bigira aho biva nk'uko umuntu yaba yitwa umukozi w'uruganda bigira aho biva ni ukuvuga kugira ngo witwe umukozi w'Imana nuko Imana ikumenya yego Imana imaze kukumenya irakwiyegereza yamara kukwiyegereza ikagutoranya kwiyegereza iciye mu nzira zivuga butumwa abwiriza butumwa abantu bakavuga ubutumwa none ubutumwa bwiza bukagucengera bwamara kugucengera ukizera ibyo bavuga noneho ugafata umwanzuro wo kuba mu byo wumvise so rero
kwitwa umukozi w'Imana bibiri avuga ngo b'Imana yamenye kera abo yarabahamagaye ngo abo yahamagaye abo yarabatoranije ngo kandi abo yatoranije yarabatsindishirije abo yatsindishirije yabahaye ubwiza n'ukuvuga ngo Imana irakumenya yamara kukumenya ikagutoranya mu magana y'abanyabyano hose mu byaha bitandukanye yego ikaguhindura imaze kuguhindura ire rero sasa iguha umuntu ushobora kukurera mu buryo bw'umwuka yego iyakureze agenda abona urwego ugezeho n'ukuvuga ngo abantu bashobora kwitwa umukristo bitandukanye no kwitwa umukozi w'Imana ushobora kwitwa umukristo ariko bikageraho Imana ikagutoranya muri abo bakristo kuko ngo hahamagawe benshi hatoranywa bakeye muri abo bakeye hagatoranywamo ushobora gutoranywamo kwitwa umukozi w'Imana ukorera Imana uvuga ubutumwa bwiza kwitwa umukozi w'Imana uri umuhanuzi ushobora kwitwa umukozi w'Imana uri pastor cyangwa reverend ndetse ku matitre agiye atandukanye rero witwa umukozi w'Imana kuko Imana yagutoranije imaze kugutoranya ibishyira ku mugaragaro igatanga icyo bita amasinyari cyangwa se ibimenyetso bigaragaza yuko n'abantu bigaragarira mu maso y'abantu koko ku Imana yavuganye nawe yakugambiriyeho kera abantu batabizi none ikabishyira ku mugaragaro kugira ngo uhabwe icyo bita agaciro mu bantu biboneke yuko koko uri umukozi w'Imana urakoze cyane Reverend Siwomungu wa Rufosi uvuze icyo kintu nibuka hari ubuhamya bumwe bwawe nigeze kubona no kumva wivugira uvuga yuko kera wari igisambo wari umujura wabomoraga inzu z'abantu wateruraga inkono z'abantu batetse inkono ugakuterura amasafuriya ukayatwara ibyo bintu ni gute wabikoraga okay urakoze cyane kongera kugaruka kuri iki ngiki ko aho dusubiye inyuma mbere y'ukukizwa okay ni byiza cyane ubundi nkuko nari mvuze bya jambo rivuga ngo abimana yamenye kera ngo abo yarabahamagaye yego kandi abo yahamagaye yarabatoranisha yego rero nanjye ntari naba urusoro munda ya mama mana yari izi icyo nzaba cyo uyu munsi wa none mana yari yarantoranije kera nubwo ntari mbizi imana ikurakuri mushumba Alphonse koko nabonye ngo wateruraga inkono z'abantu amasafuriya ese koko niko byari bimeze cyane rwose natero inkono y'igitoki ku mugabo witwa Eliezeri hariya Nyarutarama niho bari batuye yego bari batetse safura y'igitoki kirimo inyama zo munda hari kwa gatandatu bari abadivaniste umunsi wa karindwi yego rero abadivaniste rero umunsi wa karindwi bajya ku mugoroba bavuye mu isabato yego barangije ubwo rero ibyo bari batetse urabizi ko Kigali benshi bateka ku mbaraza bari babiteretse ku mbaraza ariko numva birampumuriye yego nari mvuye ku murumogi rwitwa Sangirene ku muntu witwa Mani Kaboko urumogi rwitwa Sangirene kwa Eliezeri kwa Eliezeri niho nari ngeze yego ndangije yego mvuye ku murumogi kwa Mani rwitwa Sangirene nsanga biri kumbara ku rubaraza biratetse biri kumbabura barabitetse ndangije birampumurira yego bimpumuriye amajwi numva avugira muri jyewe ariko birashoboka ko naya satani uko biri kose arambwira atari ko rero ati ntugotwe mwana ati wagotwa se ndangije nibwo nacunze ndagenda nterura isafuriya y'igitoki ariko hagataho umugore waho ngaho mu gipangu mu nzu yari ari gukomanya amasorori numva amajwi arambwira ati baje kubyarura ati ngaho gotwa naragiye nterura isafuriya y'igitoki yego harimo inyama zo munda ngihumu ndamanuka njya ku irimbi yego hariya munsi neza ku muhanda ujya kibagabaga aho zirimbi nereka kumva iyo wita Kimonyo Jean Pierre ndangije nteretse kuri iyo mva usubira inyuma ngo numva amagambo bavuga nkigera nkubitana n'umugore wa Eliezeri aje kwaru baje kwarura ibyo bari batetse asanga imbaburi biyereka arangije bavuga ati baba we ati barabitwaye barabitwaye nanjye mpita mubwira ngo ubwo abanyakigali barabikweretse naramanutse naragarutse nsubira inyuma ndamanuka nicara ku musaraba nicara ku musaraba ku gituro negera rero bya gitoki cya gitoki ndakirya
imbwa yo kwa Matilda yitwaga Bogisi iri kunwigira insaba ngo nyihe Matilda hano mwatsi eh hano mwatsi ndamuzi insaba ngo nyihe ndinda nkirangiza imbwa ntayihaye Bogisi imbwa yitwa Bogisi imbwa yitwa Bogisi safuriya na byashoje ngiye kuyigurisha abampa amafaranga 800 kugira ngo mbone yo kongera kunywa itabi ryitwa umujyo murakoze urakoze cyane ndagira ngo twinje noneho mu muhamagaro nyirizina nkurikiye kugitangaza makuru kimwe nakubonyeho uvuga ko winjiye mu babikira uvuga kuri Yesu uje kwabasezeraniye kuzana ni gute winjiye mu babikira wanyuze hehe ibyo rero ni ibintu birebire bisaba umwanya munini gusa kimwe cyo nuko jyewe twa turi kumwe n'abajura bagenzi banje tujya gupanga kujya kwiba mu kibikira tujya kwiba mu dupanze kujya kwiba mu kibikira ibyo bintu byaravuzwe hano mu gihugu cy'u Rwanda abajura bagiye kwiba kwa bamasera no kwa padiri rero turangije cyo gihe turavuga ati rero kintu turi bikore turagenda duce muri parafo umuntu ari hindura Yesu ni hindura Yesu aramanuka muri parafo avuge ngo navuze ko nsaza mbatunguye nabo bari butungurwe noneho abandi bari ku muryango baraza kwinjira binjire nk'abamarayika noneho nange ndaba mbeba mu kirere kuko bashobora kuza kundeba mu maso bakabona ndu umwirabura kandi Yesu ari umuzungu ndaba ndeba hejuru ntibajya kureba igitambaro cy'umweru nishire hano mu mutwe wanyu nguko rero uko byagenze bo bahabura uwihindura Yesu ni nge wemeye kwihindura Yesu nca muri parafo abamasera bicaye bari kuganira batazi uko bimeze nambaye ikanzu y'umweru n'igitambaro mu mutwe cy'umweru nk'uko Yesu ari igihe yajya agashyira igishura mu mutwe abandi bari buce ku muryango hariya bari bageze ku muryango tayari kugira ngo baze kwinjira nk'abamarayika bahita basaka iyo nzu kugira ngo bakuremo amafaranga twashaka nibwo nawe itabi ryitwa umujyi nyine nk'uko nari nisanzwe ndunywa ariko Imana nkuye kure haleluya amen niko na nkwitaba iryo gitwa umujyi njya guca mu hejuru yari amategura anyegezayo maze kuyegezayo rero hejuru hari imbingo igisenge cyari kiriho imbingo fata kano ndazikata hasigara umwanya nza kumanukiramo parafo byaramatireplegisi byari ntabwo byaramatireplegisi byari ibikarito bisanzwe ntabwo ari tripregisi ndangije rero niko ni takumye ndi kokinga ndi yuzuza nuzuza imyuka ndangije nibwo nahise manuka nkubita parafo y'ibikarito ndamanuka nikubita imbere y'abamasera bicaye muri salo bari gusangira ndavuga ngo navuze ko nzaza mbatunguye abamasera ngo nguko uko rero nihinduye Yesu nitandeba hejuru nahise ndeba hejuru kugira ngo bataza kureba mu maso yanjye bakabona ndi umwirabura kandi Yesu ari umuzungu ndeba hejuru igitambaro kimeze gutya abandi barinjije abamasera babaye nk'abaguye igihumure yewe babaye nk'abaguye igihumure bakangutse twagiye kare amafaranga twashakaga twayajyanye ngaho rero nuko byagenze navuze ko nzaza mbatunguye aho rero niho abantu babifuza kumenya ngo umukozi w'Imana akorera Imana ate urumva ko hari umukozi wa shitani nyuma uza kuba umukozi w'Imana nyuma yaho ubwo tuzaganira episode kabiri tuzagirana ubuhamya bwihariye kugira ngo abantu bazamenye nihe wavuye nihe wageze uyu munsi wa none ni ibiki Imana igukoresha tugenda ibumoso bwanjye iburyo bwanjye Bishop Aimable Mutaganda ndakumva ndabyibuka kera hari ibintu Imana yajyaga gukoresha ndetse no mu mutara abantu bagahamagara bajyaga bamamagara batari ko umupasiteri witwa Aimable waba umuzi ntese kubera iki ndamwe nkabanza kubaza gutega amatwi ngo hari umuntu wigeze gusengera ngo inzoka zimugendagenda mu mubiri inzoka zigendagenda mu mubiri umuntu gute urakoze mushumba Pastor Claude ni umudamu w'ibwe mpasha bari bararoze inzoka akajya yumva inzoka imugendamo ijya imugenda mu kaboko noneho sinzi ukuntu yumvishe ati hari umushumba usengera abantu bagakira noneho bamuha telefone yanjye nari ndi murenge wa Tabagwe we ari za rwe mpasha iyo ngiyo nari nagiye kuvuga ubutumwa uwo mudamu noneho
bamuha telefone yanjye aramamagara avuga ati ndarwaye ndwaye imyaka 4 kandi numva hari ikintu kingendamo uwo mudamu inzoka yamugendagamo imyaka 4 arwaye icyo kintu hanyuma baza kumwana imbere yanjye arivuje ahantu hose byarabananiye yego ariko ndakubwira mushumba Imana yashoboye byose ikibazo nuko utayizera kandi biravuga ngo byose bishoboye iki uwizeye nyuma yaho umudamu yaje kumamagara aravuga ati bambwiye ko usengera abantu bagakira ndavuga nti ngewe sinyiza abantu ariko Imana nizeye indimo ibasha gukora imimo n'ibitangaza ndamubwira ngo banze wihane ikintu cya mbere Imana ijya gukora igitangaza ku muntu wihane wamara kwihana ukizera iyo umaze kwizera Yesu umwami n'umukiza bijyanze bikunze hari Yesu y'Imana Imana ikorana nako iyo usenze Imana irakumva none wamushuma nawe ufite iyo mana yo gusengera abantu bagakira nawe Imana iramukoresha ndamubwira ngo banze wihane arihana numva umwuka w'Imana nzaho numva ijwi rirambwe ngo yihane none ndangije ndamubwira ngo urizeye wizeye ko Yesu yakugira neza wizeye ko Yesu yagukiza wizeye ko ubwo burwayi bwawe Yesu yaburangiza arambwira ati ndizeye ndaye ndamubwira ngo fata ko koboko kahantu uri kugira gute uri kubabara ndangije ndamusengera mugiye namusengeraga arambwira ati cya kintu cyanyirukagamo kivuyemo ndavuga nti none no kuhera uyu munsi tangira ujye mu nzu y'Imana ahantu hari abarokore basenga basenga Imana mu buryo bw'umwuka n'ukuri hanyuma ujye uterana nabo uwo mudambu ngo ari mu rusengero arasenga Imana kandi yarakize ni muzima Imana ishimwe cyane Bishop Maburi ukiri aho ngaho ntarajya kwa Evangeliste Josiane Prophète hari ikintu cyitwa ituro uwo muntu umaze kumusengera waba waramusabye ituro cyangwa yabaragize umutima wo kugushimira avuga ati ndaguha akira ituro mukozi w'Imana byaragenze bite urakoze cyane mbaje ikibazo cyiza twebwe abakozi b'Imana umuhamagaro Imana twahawe ntabwo tuyicuruza Imana yampereye ubusa kandi nanjye ntangira ubusa njye nakoze umurimo w'Imana nk'umushumba ibindi by'ituro sinabirebaga icyo nashaka no kugira ngo umuntu musengera kire izina ry'Imana rihabwe icyubahiro uyu munsi ni muzima kandi arahimbaza Imana amen okay Evangeliste Muhanuzi Kazi Josiane Prophète uyu munsi wa none umuntu ashobora kugira gutya kavuga Prophète nsengera mukozi w'Imana Muhanuzi Kazi w'Imana nsengera ku kibazo iki niki mfite uyu muntu ukubwiye ngo umusengere akeneye ubuzima akeneye kubaho akeneye hari icyo ashaka ese wowe ni iki wumva wamusaba ntacyo wamusaba kugira ngo kuko Bibiliya iravuga ngo turabahesha b'umugisha uzaguhesha umugisha nzamuhesha umugisha uzakuvuma nzamuvuma eske uyu muntu nta kintu wumva wamubwira urakoze cyane Ndavira mu byukuri umbajije ikibazo cyiza njya nkwepa ariko reka nkivugeho kuko ubwo bibaye ngombwa ko nkivugaho mu byukuri abakozi b'Imana twahamagariwe umurimo utoroshye nubwo abantu benshi bawukeresa ariko uyu murimo urakomeye iyo tugeze ku kintu bita gusenga rero ugasengera umuntu ukamuhesha umugisha Imana ikagira ikikora mu byukuri dusomye Bibiliya hari ahantu Bibiliya ibivuga kuwo muntu usanze umuhanuzi yakitwaje amaturo cyangwa se ibyo nituro n'ubundi niko Bibiliya ibivuga ariko twebwe nta mu mpano twahawe ntidufite uburenganzira bwo gusabiriza oya ariko ikintu nabwira aba bantu nabo ni iki niba umuntu agusengeye mu byukuri agakoresha amavuta Imana yamuhaye agatanga imbaraga ze n'umwanya we numva uwo muntu yagakwiye gukurikiza iby'ijambo ry'Imana rivuga kuko ntago ari ibyo twihaduye hirya n'ijambo ry'Imana uwo muntu wakagombye ko aguhesheje umugisha mbese aragusengeye Imana iragutabara nkawe muntu ugize icyo ubona kivuye ku mukozi w'Imana yego ese koko nta turu kuye gutanga ryo gushimira
ariko ibyo ntabwo ari itegeko gusa ni ijambo ry'Imana naryo rirabivuga yego yego kwariza nuko abantu bavuga ngo amaturo cyangwa amashimwe agomba guhabwa ngo abarevera baki bose ariko risa ntago nta torero yari afite runaje ari umuhanuzi usengera abantu ibintu bigakoreka n'ibindi gusa simbwirije abahanuzi gusabiriza no kwiba abantu mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuko hari ababikora ngo birirwe baciririkanya nkaho ari ibiguzi kuko impano y'Imana ntituyigurisha ariko ndabwira wowe umuntu asengera umuntu akagusengera agafata umwanya we kuwa mbere kuwa kabiri akajya kwiyiriza ubusa agusengera kugira ngo icyifuzo cyawe gikemuke basi niba ufite umutima muzima niba utanasoma Bibiliya ngo wumve ikibivugaho turabizi neza twese ko twatojwe gushimira numva niryo jambo nababwira icyo navuga rero abantu benshi bazi ko nsengera muhanuzi nsengera mukozi w'Imana nsengera ariko ni byiza ko umuntu agusengera biravuga ngo Hana yahoraga ishiro yajyanaga ibitambo akajyana ibimasa akajyana ibicya akajyana ituro kwa akajyana ituro kwa Eli kumutambyi Eli biravuga ngo nuko ubwo yirirwaga ku musozi ariko umunsi umwe hari ikintu yajyanye imbere y'Imana yajyanye umutima wizera ajyanye umutima wizera ugukorera Imana aravuga ngo Mana nunyibuka ukama umwana w'umuhungu ndimo ndakubura hano mu rusengero ndakora isuku mu rusengero nzamugutura zabo umukozi wawe icyo kintu rero abantu ntabwo bakizi Hana yaza kuvuga iryo jambo na mbere hose ntabwo Peniel yari kumubyara n'abana benshi ariko kubera abantu ntabwo bafite umutima wo kumenya no gusobanukirwa agaciro k'umukozi w'Imana Imana yabwiye Abraham ngo nzaguhesha umugisha uzaguhesha umugisha zabo umunyamugisha uzakuvuma nzamuvuma byo reka mbwira abantu sininge kubabwira ngo tubahesha umugisha baduhesha umugisha kuko Pawulo yanabivuze mu Bakorinto wa mbere 9:8 aravuga ngo mbese ni byiza ko tubabiwe mu iby'umwuka mwebwe ni mutuwe mu iby'umubiri Pawulo arongera abivuga mu byakoze n'umwa aravuga ngo mbese ntimuzi yuko uyu murimo dukora ari budutunze umuhinzi atungwa n'ibyo yahinze umworozi atungwa n'ubworozi yoroye umutunzi atungwa n'ibyo atunze hanyuma umucuruzi atungwa n'iduka cyangwa na butike umukozi wa leta atungwa na leta natwe tugiye gutungwa n'akanwa kacu nzahesha umugisha imirimo y'akanwa kawe ayo ni amagambo Imana yavuze Reverend murabivuga hiki njyewe icyo mvuga ntabwo njya kure ya Josiane ndaza hafi ahangaha yewe nemeranywa n'ijambo ry'Imana kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana ntinegurizwa izuru icyo umuntu abiba nicyo asarura yego mva nshuti yanjye aho dukurikiye kuri kamera nubiba ibishyimbo uzasarura ibishyimbo niko bimeze nubiba ibijumba uzasarura ibijumba nubiba amasaka usarura amasaka ariko ndagira ngo nkubwire nubiba amafaranga yego ukayabiba muri business uzunguka kabisa nubiba amafaranga ukayabiba mu bikorwa runaka uzabona umusaruro aricyo bita inyungu ariko nubiba ku mukozi w'Imana ukabiba ayo mafaranga azaguhesha umugisha wo gutunga amafaranga amen rero iki kintu mu gisobanukirwa mu kimenye nkuko Pastor Claude yabivuzeho avuga kuri Pawulo ngo dutungwa n'umurimo dukora Josiane nawe yabivuze mu by'ukuri twahamagariye gukorera Imana hari abandi bagira amahirwe yo kuba bafatanya imirimo umurimo w'Imana n'ibindi bikorwa byo hanze abo nabo ntabwo rwose mbaciriye urubanza niba wowe ubishoboye gusa menya yuko ugomba kubahiriza inshingano zawe ukashaka ubwo butunzi ugakorera n'Imana bigahesha Imana icyubahiro ariko hari n'abandi bidashoboka ko bafatanya indi mirimo bakajya mu bucuruzi no kuba umufundi no gukorera Imana rero niba koko umaze kumenya yuko umuntu yafashe umwanya wo kugusengera mugasengana ntabwo ashaka kugusaba ahubwo gira umutima w'impuhwe ugira umutima w'impuhwe uvuge ati uyu muntu yitanze aransengera yakoresheje umwuka yakoresheje igihe niyo yari kujya gukora ubugende yari kugira icyo abona nubwo yari kujya gukubura mu muhanda yari kugira icyo abona akagicyuma noneho kuko yafashe umwanya akansengera reka noneho nanjye mvuge ngo yabibye iby'umwuka reka nsaruremwo iby'umubiri kuko roho nzima mu mubiri muzima tutagiye kure umunyarwanda yaravuze ngo nuhambye imbwa ahembwa bitanu uwo mbwa ntuhuzi ndawuzi nuhambye imbwa ahembwa bitanu ntasuka umuntu wasohoye ibyera by'Imana ubu ntibikiri bitanu banza babahaveni babahaveni bitanu
Nagira ngo twerekeze ku musozo w'iki kiganiro. Evangeliste Josiane. Uyu munsi wa none umunsi umwe narinda ahantu umuntu avuga atari ke Evangeliste ati wa mudamu wahanuriye se ko marayika yavuze. Numva arafashijwe n'iby'Imana yagukoresheje. Uyu munsi wa none ushobora kuba warasengeye umuntu akakira gukira. Uyu muntu ntagiye umuntu umwe yarabwiye ati pastor narakubonye ku kinyamakuru kimwe ndebe iby'Imana yagukoresheje umuntu yari yapfuye arazuka wamusengeye. Pastor biriya bintu bibaho ndavuga bibaho. Ndavuga nti ongera urebe ikindi kinyamakuru kiniki. Urebe umunyamakuru yagiye gukonfaminga ko ibintu byabayeho. Ariko reka nkubwire. Bibiliya iravuga dufata umwanya wo gusenga. Wa mwanya dufata wo gusenga abantu bakwiye guhereza uwo mwanya tuba twagiye gushaka amavuta. Agaciro ntabwo ari ibindi ahubwo agaciro ni amavuta. Rero aho inshishi zose aho amavuta amenekeye niho inshishi zose zikoranira. Njyewe reka mbabwize ukuri ntabwo nafata umwanya munini. Icya mbere megabayiti ziragurwa amafaranga, interineti igurwa amafaranga, ingando zigurwa amafaranga, telefone ni amafaranga. Ushobora kuba wikopesheje telefoni utarabona amafaranga yo kuyishyura umuntu akakugirira icyizere kavuga ati reka umukozi w'Imana reka gukopa telefone Imana niguha amafaranga uzaza uyishyure. Ariko uyu muntu ashaka ko musengera kandi uyu muntu ushaka ko musengera arashaka gukira indwara ariko njye nsigare ndi umukene. Oya mpereza nanjye nguhereze mbanguhe. Bibiliya umusore aravuga ngo watubariki tuwabariki. Unasikia mtumishi wa Mungu ndio kabisa, lazima watubariki tuwabariki. Imana yabwiye Aburahamu uzaguhesha umugisha aho uzajya hose uzaba umunyamugisha. Rero tubwire abantu bakwiye guhereza agaciro abakozi b'Imana. Niba ushaka ko ngusengera ukeneye iterambere, ukeneye urugo rwiza, ukeneye kumwana akira, ukeneye kubyara, ukeneye kujya mu kazi, niba ndi buguheshe ibyo byose ugomba kumenya ngo amavuta bajya kuyagura muri alimentation, bajya kuyagura mu maduka. Ntabwo wakicaye mu rugo ngo amavuta akwisanire ntushobora kwisiga. Nonese
Jose yabakisiga amavuta gusanze buruko. Ntibishoboka. Ijya kuyagura. Ijya ku isoko. Ujya guhanjura. Urahanjura. Agacyona amavuta. Abakobwa batanu babanyabwenge hari bibitseho amavuta. Abapfapfa batanu ntayo bafite arabasaba impamvu baya basabye nuko bari bayafite. Nuko uvuga ngo rero natwe haraho tuyashakira. Naya dukoresha ntago dufite. Amavuta. Turabiva mu gusenga turara amajoro tubyuka amajoro tushakisha kugira ngo turebe twemera kwiriza ubusa kugira ngo turebe ko natwe twagira amavuta ubona ikintu ubwira abantu kugira ngo yewe naho reka nange babwire yewe icyo nemera nzatangira ubusa hari ubwira akavuga ngo Yesu yaravuze ngo mwahere ubusa mutangira ubundi Yesu yaje gutangira ubusa agakiza kwihana ibyaha nange nzakubwiriza ubutumwa mpera mu gitabo cya mbere cy'itangiriro ngera mu byanishwe nkubwiriza ubutumwa aho ngaho rwose ntacyo nzakubaza ariko nitugera ku mavuta Imana yampaye narushe nitugera ku mavuta nagiye kwiyahura muri nyabarongo Imana ikankuramo nitugera ku mavuta nari ngiye gucisha taza n'Imana ikagarura mu nzira nange icyo gihe wesanse uzayishyura I got you. Ngo mutanye cya 10 n'amaturo bishitse. Aricyo cyakuvuga. Kugira ngo nzabagomera imigisha ivuye he mwijo. Ngo muburaho muyikwiza. Imana ishimwe. Aricyo cyakuvuga. Ikintu nshaka kuvuga hano rero nicyo nshaka kuvuga kugira ngo buri muntu wese asobanukirwe. Umukristo namenyesha ingano ze. Yego. Namara kumenyesha ingano ze akamenya yuko umukozi w'Imana afite iby'umwuka. Ashaka iby'umwuka nawe namuzanira iby'umubiri noneho n'abakozi b'Imana nabo ariko nabo nibubahiriza inshingano zabo impamvu rero usanga n'abakozi b'Imana bamwe babaye aba esikoro nitwe babaye ibisambo ni ukubera abakristo batubahirije inshingano zabo ariko niba uri nta uri umukristo ukaba udahaye agaciro umushumba wawe niba wariye menya ati ese umushumba wanjye ko ndiye we yariye ese ko njyewe nabonye uburyo nishyura inzu cyangwa nakodesha ese umushumba wanjye ako gikodesha inzu yarayishyuye icyo gihe umushumba azagira nawe yumve afite icyo bica imbaraga avuge ati kabisa uyu muntu andamiye amaboko uyu muntu aranshyigikiye bizatuma umushumba asenga abadayimoni bashwiragira amagina se bizatuma umushumba asenga afite reka nkubwire aricyo bita kunezeza umutima w'umuhanuzi iyo umuhanuzi anezerewe si na ngombwa ngo Imana imubwire ahubwo ahagarara mu gaciro ngo niba umuyobozi w'u Rwanda avuga ngo kubwubasha mpabwa n'amategeko ya Repubulika y'u Rwanda n'umukozi w'Imana ashobora kuvuga ngo kubwubasha mpabwa na leta y'ishu kubwubasha mpabwa na leta y'ijuru ndategetse ngo ibyagufashe n'ibikure haleluya kubwubasha mpabwa na leta y'ijuru ndategetse ngo ibyanze nibyemere kubera iki kubera yuko we ubwe wamunejeje umutima wiwe iyo unejeje umutima w'umuhanuzi ni ukuvuga ngo nawe ahagara mu cyo bita autorite ahagara mu ijuru ahabwa mu bushobozi ahabwa n'ijuru rero namwe bakozi b'Imana uzarebe iyo umukozi w'Imana yanyweye ako kacyayi nawe yari akagati nk'abandi atambuka yumva ari fiye noneho yaba yambaye akenda keza rero abantu ntamucisha mu ijisho reka mureke mbabwire igihe cya batubanjirije ba kera bambaraga umwenda umwe kubera yuko nyine cyari igihe cyabo ariko muri iki gihe ntabwo wajya mu rusengero runaka ngo ipantaro ngacitse ku kibuno ngo Imana ntireba ku mubiri ngo ireba ku mutwe oya rero byose mugomba kubitekereza mukavuga ngo igihe tugezemo ni iki gihe iki ni iki tukamenya iby'ibihe n'imya haleluya kandi ikindi mushumba niba ushaka guhabwa umugisha n'Imana yego iga gutanga
iga gutanga ko nutanga nawe uzagira gutuzabwe nge natanze imodoka mushumba ndavuga ngo nagira itanze bazimpakira gakiza imodoka yanye nayifashe ndayigurisha mini bus naguze miliyoni 8 ahantu biti bugesera n'umugabo witwa Kabandana hari yari president w'abatunzi bugesera ndavuga ngo kubwo umurimo w'Imana nayitanze zakuri umurimo w'Imana amen ariko nange ngenda mu ndege Imana ikampumura nawe ugenda mu ndege kugera ko nange nabibye agaciro ko gutanga miliyoni bakayinyoza nkajya mu ndege nkajya abantu bafite imirimo mu fuka rero iyo miliyo mu mufuka muyikuremo ufite imirimo mu mufuka kandi ukeneye akazi ufite imirimo mu mufuka kandi ufite indwara ya karande ufite imirimo mu mufuka ufite karande za kavukarano ufite imirimo mu mufuka ufite inyatsi ya buri munsi iyo nyatsi kure mu mufuka wawe igagutanga ubugugu bure kure reka urugo umuntu akajya gutanga akabanza akareba ibigufite ni uburyo byakugira akamaro oya wireba ikigiki ndabona iki cyamuzamura iki ni cyamuza oya birekure bibira vuga ngo Samweli yari umuhanuzi w'Imana muri Israel Samweli Sawuli agiye kumureba aravuga ati ariko najya kumuhanuzi w'Imana gute nta kintu mushyiriye ndagira ngo muri ako kanya agaciro k'amavuta Samweli agenda n'umugaragu we mugaragara mvuga tuva databuja mu mufuka wanjye harimo kimwe cya kane cyace kiri reka tujye hariya tubwire iby'urugendo biravuga ngo Samweli yaravuye ku kanunga gusenga yaravuye gushaka amavuta ndagira ngo uhubwire ngo agaciro ni amavuta Samweli amaze kwakira sadaka vuga ngo sadaka amaze kwakira ituro vuga ngo itura ituro amaze kwakira ituro Samweli yabwiye Sawuli amagambo akomeye aramubwira tuva Sawuli yahubwire ingamiya zasokishe za suriyayo ingamiya zasokishe za suriye mu rugo ahubwo wowe na mugaragu muri kumwe kenshi ahagaritse umutima ko yababuze ariko ingamiya zo zaragarutse ikindi cya kabiri umva kubera itu bari bajyanye iki itu umva nkubwire rero hari ituro rivuga hari ituro risanzwe hari n'ituro rivugisha imana ituro rivugisha imana narizi Aburahamu buriya yavugishije imana Aburahamu yavugishije imana hari ituro rivugisha imana Hana yavugishije imana ari mu rusengero kubura igiheri yamubwiraga ngo wa mugore we wasinze uri urumuse so ibintu nk'ibyo ibyo ni ituro rivugisha imana ndagira ngo ujye utange ituro riganiriza imana ituro riganiriza imana ituro rituma riganiriza imana ukabyara ituro riganiriza imana ikakira sida ituro riganiriza imana ukakira diyabete ituro riganiriza imana ukakira kansa ibyo ni byo turo mbwira Samweli arabwira Sawuli aramubwira ati imana iyo mu ijuru nkorera irambwiye ngo nkwimike umwami wa Isiraheli genda ubwira so na nyoko na bene wanyu mugende mwitegure ku kibuga nzaza kukwimikisha amavuta umwami wa Isiraheli kubera agaciro k'itunga bagira ngo n'abantu batureba imana ibaha umugisha kavuga uhita utanga na telefoni kubera ko twakinja mu bindi ibintu byayaze mavuta aba menshi mbwira abantu hari umumama umwe nigeze nsengera nari kumwe n'abandi bantu nka babiri abadamu babiri bari ibwami yego umudamu yarakuyemo inda 19 zose yego ku nda ya 20 Imana iramumbishurira nagiye kuvamo zasaga mukigeze mu mezi atatu ku nda ya 20 nyirabagabe sinsobanuye ahantu hari abantu bose badahita bamumenya yego yari yarasengerwa amafaranga yarayahaye abapfumu umupfumu n'umwe wamuhumwa ariko ku nda ya 20 Imana iduhuje n'ubwo Uwiteka arambwiye ngo mubwire ngo nditamuye ndamusengera Imana imuha umwana igira icyo ikora reka mbabaza amafaranga yatanze muri abo bapfumu mu by'ukuri arangana uretse ko abantu twirengagiza agaciro k'abakozi b'Imana ntabwo tubasabye amafaranga ngo nimuyaduhe ariko nimureba amavuta y'abakozi b'Imana mureba uburyo abantu bitanze mureba umwanya batanze nimurangiza namwe mukora ibyo bintu bituma Imana ibagarukaho kuko iyo wakoze umurimo w'Imana iyo wahesheje agaciro umukozi w'Imana Imana nawe ikuzaho Imana ibaha umugisha hanyuma rero Evangeliste Josiane nimero yanjye ya telefone ni 0785 73 1217 217 Imana yo mu ijuru nibahire cyane amen murakoze cyane nanjye ni Revera Pastor Sibomungu Alphonse nomero yanjye ya telefone ni plus 205 0 7 8 0 plus 205 73 26 27 ndasubiramo plus 205
karindwi umunani mirongo itatu makumyabiri n'umunani magana atandatu makumyabiri na karindwi shalom shalom Bishop Mabule nakamenyetso ko guteranya kabiri gatanu zeru yego karindwi umunani umunani yego gatandatu gatandatu yego kane gatatu gatatu umunani ini WhatsApp yanjye igihe cyose biri open wampamagara tugasengana tugafatanya guhimbaza Imana kandi mbonye Imana ikorera abantu benshi mu bitangaza umwami Yesu aba umugisha murakoze cyane wari umuyobozi w'ikiganiro Prophet Reverend Niyonzima Claude ndagira ngo awuri hose ku isi yose wowe utwitegereza Imana iguhe umugisha kandi zireza yuko mu byo tuvuze byose hari icyo uri butoremo buri muntu wese n'udafashwa na Evangeliste Prophet Josiane urafashwa na Reverend Somungar Force n'udafashwa nawe urafashwa na Bishop Mabure udafashwe nabo urafashwa na Prophet Niyonzima Claude rero muri aka kanya ndagira ngo mbashimire mwebwe mwese mwakurikiranye ikiganiro aho buri hose ku bwa Kwizera Yesu TV mukore subscribe nimumara gukora subscribe kora share ukore kuri ako kazogera ubanze ugakandeho hirya hanyuma uraba wiyabonesheje uraba wayumwe mu bakozi b'Imana babwiriza ubutumwa bwiza bw'ubwami mu izina rya Yesu telefone zanjye rero ukeneye kuvugana nanjye ukeneye ubuhanuzi ukeneye ko nguhanurira ukeneye ko nkuvugisha ukeneye ko tuganira ngusengera n'ibindi bitandukanye n'ubujyanama Prince 250 karindwi umunani umunani 51 15 90 na karindwi Prince 250 karindwi iminani ibiri 51 15 90 na karindwi twongere dusabe rero mukozi w'Imana Bishop Mabure nawe adushyira imbere y'Imana hanyuma rwose ndibwira yuko twese turi buhabwe umugisha tunezerewe amahoro y'Imana abantu Imana iri mu ijuru Imana ifite ubutwari n'ubudahangarwa Imana ifite ubushobozi bwinshi senze umwami kugira ngo abantu ubigishe kuba abakozi bawe ubigishe Imana kubaka umurimo wawe mu izina rya Yesu wirukanye imbaraga z'ikuzimu yuko abadayimoni ubugugu bagira udagaciye abakozi b'Imana kabitesha agaciro mu izina rya Yesu Imana uko bazaka bagashesha abakozi bawe bagafasha abakozi bawe Je suis un peu plus de temps. Yate abantu bawe COVID-19 naye nagura ku ikarita y'isi kumbaraga z'amasengesho abarwaye indwara z'abadayimoni abarwaye mu maraso abarwaye mu misekuru abarwaye mu ngingo ndategeka mutwara impabwa n'Imana uwiteka unyumva uri mu ijuru bimenyekane kuri Imana mwami kugira ngo umuntu wese wizeye yakire igitangaza cyo gukira mu izina rya Yesu tugwaye icyubahiro Mana tugushyize hejuru kuko wumvishe ikiganiro twagiye n'ubwoko bwawe baho umugisha Kristo kandi umuntu wese azagacira uyu mwanya kuko ari umwanya Kristo wari wateguye kugira ngo tubwire isi yose agaciro k'amavuta y'abakozi bawe turagushimye mwami uduhagarike ku rugero rwiza uza gutwara itorero ryawe tuzabe turimo mwami urakoze Kristo kuri utwumvishe izina rya rihabwa icyubahiro muri byose mu izina rya Yesu usabye nizeye amen Imana ibahe umugisha shalom shalom yari Kwizera Yesu TV kinyamakuru kiyobowe na Pastor Dr. Kanyabigega Silasi Imana ibampere umugisha aho muri hose mu izina rya Yesu amen amen, amen.